ndi sekuru uyu mwana. Mukanya yavugaga ati pasteri yabyise iki, ati nange nabuze uko mbyita. Kuva nijoro mu masaha ine mbimenye, nabuze inyito yabyo. Ariko muri counseling nkeya nagiye nitoragurira, kuko sinabyize mu ishuri, icyo singa uri ukibyakira. Ariko ni nko gutapfuna, ubutapfuna buhoro buhoro wuza, kugira ngo igihe kize kugera ubwonko bushobore kubyakira, umubiri ushobore kubyakira, noneho bigendemo neza. Kandi nzi yuko abenshi ari abo mu muryango wa Seka, ari umuryango mugari wacu, ari abo mu muryango wa Mama Shema, ari inshuti n'abavandimwe. Nzi yuko namwe muri muri iyo shoka. Rero nta kindi umuntu yavuga ku mugoroba nk'uyu nguyu uretse gusaba Imana kugira ngo iduhe imbaraga, iduhe imbaraga zo kubihagararamo neza, ubwenge bwacu buhe imbaraga zo kubyakira. Ariko muri ibyo byose, iyi nkuba yakubise nk'uko, ibyago umuntu yagira ni ukubura abamuhagarara iruhande. Rero iyo tubabona, twari turi hepfo hariya mu rugo nijoro, navuye mu masaha cyenda n'igice, nakomezaga kubona abantu nkumva ndagira imbaraga. Na mu gitondo tuje twakomeje kubona abantu bikadutera imbaraga. Ariko muri ayo masaha cyenda n'igice mva hano mu rugo hariya nsubira hano ye Kabeza, nagiye ntekereza ibintu byinshi. Ngeze n'iwanjye ngo ngiye mu buriri, ntabwo nigeze nsinzira, nakomeje gutekereza ibintu byinshi. Ariko nk'umuntu wizera, hari icyanditswe cyanshubijemo imbaraga, ngira ngo muri ubu buryo bwo kubaha ikaze nkibasomere, umuntu wese wumva acitse intege nibura cyongere kuba cyamwubaka nk'uko nanjye cyampayemo imbaraga. Zaburi ijana na gatatu umurongo wa 15 kugeza ku wa 16 haravuga ngo iby'umuntu iminsi ye imeze nk'iy'ubwatsi, nk'ururabyo rwo ku misozi niko ashisha, kuko umuyaga urunyuraho rugashira, ahantu harwo ntihazarumenya ukundi. Urumva, uwo ni Dawudi wari warabonye ibintu byinshi, wari waraciye mu bintu byinshi, gaining experience, agiye kuvuga ku buzima bw'umuntu abugereranya n'urwo rurabo, yuko rushisha mu mwanya mutoya ariko mu wundi mwanya umuyaga warunyuraho rukaraba, ndetse naho hari rwari ruri ntihazongere kurwibuka ukundi. Nanone muri Zaburi ya 90 ni icyanditswe nasomye mu masaha 10 umurongo wa 12 hakavuga ngo utwigishe kubara iminsi yacu, uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Ibi bintu byabaye. Nanone twebwe hari ikindi kiriyo cy'umuvandimwe wacu twari tumazemo icyumweru kirenga. Nijoro nageze mu rugo mva gushyingura rusorora, ari mu masaha 2, mu masaha 4 nibwo Mama Shema yambwiraga ibyo ngibyo. Ariko ibintu nakuyemo n'ibindi byose tumazemo iminsi, abazi umuryango wacu mugari, ibintu twakomeje gucamo muri iyi minsi,
iryo ni ryo somo maze gukuramo yuko ubuzima ari bugufi cyane ntabwo bugenderera ngo ufite imyaka 80 ntibugenderera ngo ufite imyaka 50 60 ahubwo icyaduha Imana buri munsi wo kubaho kwacu tukabubaho nk'abatari burare muri isi twitegurira gusangwa umuremyi wacu nibwo bwenge rero bavandimwe nshuti inshingano bampaye kuri uyu mugoroba ziroroshye ni ukugira ngo mbahe ikaze kugira ngo n'izindi gahunda zikomeze mu izina rero ry'umuryango wa Seka mu izina ry'umuryango mugari wa sogokuru rwa Gasore mu izina ry'uyu muryango twashatsemo tukabyarana babana n'uyu watashye nagira ngo mwese mbashimire ko mwadutabaye mbashimire ko mwadutabaye mukadufata mu mugongo mukarushaho gutuma tugira imbaraga zo kubaho no guhangana n'ubuzima bushaririye cyane kandi si bwo bwa mbere mwabikora Tu sarà
Hallelujah, hallelujah. Tuzamure Imana icyubahiro kubwo icyubahiro cy'Imana. Akundi twokora uretse kuyiha icyubahiro kuko niyo yonyine igikwiye. Tuzamure Imana amaboko. Sema hallelujah. Mwihangane dutaramane duhumuriza abantu bose. Ubushobozwa ahaguruke nta yandi mahitamo. Hari umuntu twaganiriye w'inshuti ya Sherisa ya bugufi. Arambwira ngo kuwa kane ushize ngo yamubwiye ijambo rivuga ngo ukomere. Ngo yibaza ko iryo jambo nibwo bwa mbere yari arimwumvanye kuva bakundanye kuva babaye inshuti. Wagira ngo nibisanzwe ngo uyu munsi yabyibutse ngo ahita akomera. Nta kindi cyo turamira no gukomera gusa tugashima Imana ku byo yakoze. Sema amen. Ishimiye imibabaro yanjye n'uyu mubiri wangirika. Ziko nzabona undi mubiri utagipfa cyangwa kubabara.
byashobo